yarabajije ati uzatumare amatsiko ku bintu bijyanye n'ubutinganyi. Hari abavuga ko ari uburwayi bwo mu mutwe. Ese bituruka hehe mu by'ukuri? Wa mugani wakwibaza uti ni iyihe nkomoko ya biriya bintu ko abantu benshi babivuga babica hejuru rimwe na rimwe ntibabashe gusobanura neza inkomoko yabyo. Kandi Dashima akaba atubwira ko mu bitabo nta kintu na kimwe waburamo. Ubundi biriya bintu wa mugani bikomoka hehe? Inkomoko yabyo ni iyihe? Ya uyu munsi rero reka ngusubize, ariko ndagusubiza wenda mu buryo buvunaguye kubera ko ugiye kuvuga kuri ingingo n'umunsi wose washira uri kuyisobanura. Muzasome nk'igitabo cyitwa The Sex Effect cya Benes, nicyo muri 2017 cyagufasha kumenya byinshi kuri iyi ngingo, ndetse kandi n'izindi nyandiko nyinshi zagiye zibigarukaho. Iyo uvuze ubutinganyi, ni igihe habayeho kugirira ibyiyumviro biganisha ku guhuza ibitsina hagati y'abantu cyangwa se ibindi binyabuzima bihuje ibitsina. Gabo kuri gabo, gore kuri gore. Uti rero bituruka hehe? Kuryamana kw'abantu bahuje ibitsina cyangwa se gukundana kw'abantu bahuje ibitsina ni ingingo igibwaho impaka henshi mu isi. Bamwe bakabyita ikizira, abandi bakabyita uburenganzira bw'umuntu uwo ari we wese. Harimo n'abavuga ko ari kwishyura ukizana kwa buri muntu wese mu bijyanye n'urukundo cyangwa se mu bijyanye no guhuza ibitsina. Gusobanukirwa neza inkomoko y'ibyo kuryamana abantu bahuje ibitsina biragoranye, kubera ko ni ibintu byakunze kugirwa ibanga ku buryo abahanga mu by'amateka bamwe banabifatiye umwanzuro bakavuga ko inkomoko yabyo mu by'ukuri itazwi. Uretse ko hari ibyataburuwe mu matongo bigerageza gusanishwa n'inkomoko yabyo. Iyo ugiye mu mateka usanga mbere ya Yezu hari ibihugu birimo wenda nk'Ubushinwa, Ubuhinde, Egiputa, ukajya mu Bugereki, ukajya mu Baroman. Hari inyandiko zigaragaza ko hahoze ibikorwa by'ubutinganyi, ndetse hamwe na hamwe ntibinahanwe. Ariko nk'iyo urebye nko mu mateka y'Abayahudi, ho nk'iyo agaragaragwaho ubutinganyi baguhanishaga igihano cy'urupfu, kandi ni kera kera cyane rwose. Umuntu akiri mu mateka nko mu myaka 1,100 ishize, hari inyandiko zigaragaza ko hari abatinganyi bikekwa ko ari bo ba mbere babayeho, babarizwaga muri Afurika. Ugiye kugenekereza nk'igihugu mu bihugu by'uyu munsi babarizwagamo, wavuga ko bari baherereye nko muri Zimbabwe, Zimbabwe ya Robert Mugabe. Muri rusange kera abantu babaga bafite ibyiyumviro biganisha ku gukundana cyangwa se kuryamana nabo bahuje ibitsina babagaho. Mba ntabwo ari ibintu byadutse muri iki gihe gusa, ariko kubera ko ibyo bakoraga byabaga ari ibanga kandi rikaba ibanga rikomeye, byaheraga muri bo. Ntabwo byabaga biri ku gasozi ngo bibe ingingo iganirwaho cyane cyane mu isi ya rusange. Mwajyaga mwumva abantu bitwa bacyabakobwa cyangwa se kumva abantu bitwa bacyabahungu, akaba ari umukobwa ariko ugasanga imico yose ni ya gihungu, yaba ari umuhungu ugasanga imico yose n'imyitwarire ye ni ya gikobwa. Aba bantu babagaho ngira ngo abantu benshi bajyaga bababona. Aba babagaho ariko nta n'ikibazo babaga bateye mu muryango mugari w'abantu, kubera ko n'ubundi bafatwaga gutyo bakabahimba amazina, ni cy'abakobwa ni cy'abahungu, bikarangirira aho ngaho. Byatangiye kuba ikibazo ryari? Aba bantu batangiye kuba ikibazo ndetse batangira kwikangwa nyuma y'ivuka rya Yezu. Nibwo wenda umuntu yabivuga muri ubwo buryo. Mu gihe usomye nk'inyandiko nyinshi zitandukanye uhita ubona ko byatangiye kuba ingingo iteye inkeke, iteye ikibazo nyuma y'ivuka rya Yezu. Ubwo hagabagaho icyo nakwita nk'impinduramatwara mu by'iyobokamana. Nibwo ingingo y'abaryamana bahuje ibitsina yamamaye cyane, amadini atangira kubyamaganira kure. Byagiye bituma na hamwe byemerwaga, hamwe byafatwaga nk'ibisanzwe, bitangira kurwanywa mu buryo bw'imazeyo. Ibi byateye rero ikintu umuntu yavuga nk'aho ari cy'ukwikanga kuri ba bantu ubundi bafatwa nka bacyabakobwa cyangwa se bacyabahungu, kubera ko bahise bagaragara nk'aho ari abantu bahejwe cyane muri sosiyete, ndetse baba ikibazo gikomeye n'umutwaro ukomeye cyane. Ariko bikuruwe n'inkuru ziri no mu bitabo bifatwa nk'ibitagatifu, urugero nk'inkuru y'uburyo Imana yarimbuye Sodomu na Gomora. Imwe mu mpamvu yabiteye harimo ubusambanyi bwahaberaga, ndetse no kuryamana ko bahuje ibitsina by'abari bahatuye. Inyandiko ya Sodomu na Gomora iri mu byatumye ingingo y'ubutinganyi
igibwaho impaka cyane ndetse irushaho kuba ikizira henshi kandi burya ikintu kigize ikizira nibwo abantu benshi bagira amatsiko yo kugishishikarira cyane biri muri kamere muntu ko ikintu kibujije abantu aribo go bashishikazwa nacyo cyane bakanashishikarira kugikora kera bacya abakobwa na bacya abahungu babagaho ariko basanzwe nta kibazo na kimwe bateye muri societe nyuma yaho haje rero impindura amatwara kubyobokamana hakazamo izo nkuru za Sodomu na Gomora byahise bisa naho noneho bihindutse ikizira mu buryo bwa nyabyo hanyuma ikintu kigize ikizira rero abantu baragishishikarira cyane kurushaho bisa naho biri muri kamere y'abantu biterwa nuko muri kamere muntu abantu baracyifitemo kamere y'ubwigenge y'ishyamba nkuko nibindi binyabuzima biba bimeze mu ishyamba kubemera iby'ubwihindurize niba twarahoze mu ishyamba dufite ubwisanzure kuri buri kimwe nyuma rero hakabaho societe bikaba ngombwa ko dushyirirwaho imbago ntarengwa uko byagenda kose kakantu k'ishyamba ko nta hantu kagiye karacyaturimo duhora dufite ikintu kimeze nk'akangononwa ko kwigenga cyangwa se kwigomeka nk'uko mu ishyamba bigenda buri make mu turemangingo twacu birimo niyo mpamvu iyo societe igerageje kubuza abantu ikintu runaka ako kangononwa gatuma abantu bashaka kukigomekaho karongera kakagaruka niyo mpamvu ikintu iyo gihinduwe ikizira iyo ikintu kibujijwe amatsiko yo kugishishikarira arushaho kwiyongera n'uburyo abantu bakigomekaho bikarushaho kuzamuka uzabirebe ikintu cyose ugize ikizira abantu baragishishikarira cyane kuba rero amadini yarashishikajwe no kugira ubutinganyi kizira biri mu byatumye bishishikaza benshi yaba mu kubiganiraho biba ingingo ikomeye yarenze gusa kuba mu muco igera ku rwego ijya no mu mirongo ya politiki na hamwe byabaga byemewe cyangwa se batabyitagaho nabo batangira kubyitaho ndetse barabirwanya wakwibaza uti ese amadini yarafite inyungu ki mu kwamagana ubutinganyi mu bihe bya mbere hanyuma wagera muri ibi bihe afite inyungu ki mu kubushyigikira muri iki gihe iyo n'indi nyingo y'ubwira wenda umuntu yazagarukaho kwayo ariko hari inyandiko zigaragaza ko bifitanye isano no kororoka kw'abantu kera amadini yaduka abantu ntabwo bari benshi nk'uko bimeze ubu ngubu mu mpindura amatwara rero y'ibyobokamana igishushanyo mbonera cyayo amadini yarakeneye abantu niyo mpamvu hari n'ingingo zashishikarizaga abantu kubyara bakororoka bakuzura isi nk'umusenyi wo mu nyanja uko abantu baba benshi niko n'ibibazo byiyongera uko ibibazo byiyongera niko abantu bakenera idini kugira ngo ribahe ikinya kibasha kubafasha guca mu bibazo batumva ububabare ubutinganyi rero ntibwari gutuma abantu bororoka kandi bwahozeho gukuramo inda ntibyari gutuma abantu bororoka usanga no mu mico gakondo itandukanye baragiraga uburyo bwo kuboneza urubyaro agakingirizo ntikari gutuma abantu bororoka niyo mpamvu amadini yashishikajwe cyane no kubirwanya kubera ko amadini yabaga akeneye abantu ubu rero isi yuzuye abantu ndetse ubushakashatsi bugaragaza ko isi tuyiremereye cyane ku buryo bikomeje gutya mu myaka ijana iri imbere isi ishobora kuzaba itakibasha kutubeshaho kubera ubwinshi bwacu niyo mpamvu rero ibiribwa bagiye banabitubura kugira ngo tubashe kubona ibyo turya mu rwego rwo kugabanya umuvuduko w'ubwiyongere bw'abantu amadini nta yandi mahitamo afite uretse guhesha umugisha ibintu byose byatuma abantu badakomeza kwiyongera cyane niyo mpamvu wumva papa kumva aravuze ati abaryamana bahuje ibitsina dushobora kubaha ikaze muri kiliziya n'ibi byo gukuramo inda amadini ashobora kuzongera ukumva yaduyewe n'ingingo zibyoroshya ibyo gukoresha agakingirizo bakabyoroshya mu gihe aribo bantu babirwanyaga mu myaka ya kera kubera ko kera babaga bakeneye abantu ariko ubu ngubu isi yuzuye abantu igihe rero kirageze cy'uko amadini nayo ashyiraho akayo mu kugabanya umubare w'abantu kubera ko isi ntabwo ikitubasha iyo rero urebye mu zindi nyandiko z'ubwiru ugashaka kumenya mu by'ukuri aho ibyiyumviro byo kuba abantu bashobora guhuza ibitsina babihuje bituruka hari aho usanga no kuba igikorwa cyo guhuza ibitsina cyaravuye wenda mu buryo bwacyo bwa kamere kigahindurwa ikizira binyuze nabwo mwiyobokamana biri mu bintu byashibutseho icyo twakwita nk'ubutinganyi
imyemerere ishingiye kuyoboka Imana yo mu mizo ya mbere mbere y'imihindura amatwara iri mu byatumye habaho ubutinganyi mu buryo bumwe cyangwa ubundi nshobora kuza kubisobanuraho mu kanya kugira ngo abantu babashe kubyumva neza nubwo iyo myemerere ariyo nyuma yaje kubwamagana cyane ariko iyo myemerere ni nayo ishobora kuba yarashibutseho ubutinganyi nk'uko inyandiko zimwe zigerageza kubivugaho wakwibaza uti byagenze gute kwita guhuza ibitsina icyaha cy'inkomoko kwita guhuza ibitsina icyaha ubwabyo byihishemo ishibuka ry'ubutinganyi nuko wenda nonaha ntabyinjiramo cyane kubera iminota ariko niriya nkuru ya Adam na Eva ku bantu bayikurikiranye kubijyanye n'igisobanuro cyayo nayo ishobora kwihishamo ishibuka ry'ubutinganyi mu buryo bumwe cyangwa ubundi wenda twaza bishakira umwanya wabyo ariko abumvise icyegeranyo twayikozeho mushobora kubyumva neza kurushaho na mbere ya Adam na Eva guhuza ibitsina byabagaho ndetse na Adam na Eva ubwabo barabikoraga ariko babikoraga mu buryo bwa kamere uburyo bwa kamere twarabubonye ni ubuhe ni nk'uko izindi nyamaswa zibikora kubikora mugamije kororoka aho kubikora mugamije kwishimisha umuntu ndetse n'amafi yo mu bwoko bwa baleen twarabibonye nibyo binyabuzima byonyine ku isi nzima bihuza ibitsina bigamije kwinezeza kurusha uko bibikora bigamije kororoka mu gihe ibindi binyabuzima byose bisigaye bibikora bigamije kororoka ibi twarabibonye cyane mu bice by'abanze nta nyamaswa yurira indi itarinze ariko ku muntu we byarenze irenga yobora ibyo twarabibonye Adam na Eva babikoraga nk'uko izindi nyamaswa zibikora nyuma yo gushukwa n'inzoka rero bagatangira kubikora mu kavuyo batangira kubikora mu buryo butari bwa kamere byarabakanguye batangira no kubona ko bashobora kuba batandukanye n'izindi nyamaswa muri Edeni uko gukanguka niko kwatumye bagira isoni batangira kubona ko bambaye ubusa kuva uwo munsi nubwo havutse ukwikunda kwa mwene muntu yumva ko atandukanye n'ibindi binyabuzima muri make iriya nkuru wabo yifata nk'iya nyayo cyangwa se impimbano ubwayo irimo ibwiru bukomeye busobanura neza icyatumye ubuzima bwa mwene muntu bujya mu kaga kurushaho kubera ko yaratannye ava mu muryo wa kamere birangira icyari Edeni gihindutse icyo nakwita nk'ikuzimu umuntu niwe wiremeye ukuzimu kwe yiteza akaga anagateza isi yose muri rusange ngarutse rero kuri kiriya kibazo cy'umukunzi w'inzu y'ibitabo ubutinganyi buturuka he buturuka kuri izo ngingo zose nakomojeho haruguru kuba mu bisanzwe guhuza ibitsina ari ikintu gisanzwe cya kamere ariko kigomba kubaho mu buryo nyine bwa kamere uburyo bwa kamere ni ukubikora hagamijwe kororoka aho kuba hagamijwe kwishimisha icyo gikorwa rero kuko ari icya kamere ndetse kikaba kibaho ku binyabuzima byose by'inyamabere iyo mwene muntu atarenga irenga yobora ngo atatire kamere guhuza ibitsina byakabaye bikenerwa nk'uko umuntu ajya kwihagarika nk'uko umuntu ajya mu bwiherero no guhuza ibitsina niko byakagombye kuba bimeze umuntu yakabikeneye agamije kororoka nk'uko inyamaswa zibikenera iyo zarinze gusa bitewe n'ubwiyongere bw'abantu nabwo bwaturutse ku guhuza ibitsina mu kavuyo uramutse ubirekuye bikaba mu buryo bwa kamere ku ruhande rumwe isi yahita irangira isi yahita irindimuka kubera ko nta kindi mwene muntu yazongera gukora uretse guhugira mu mikino yo guhuza ibitsina ubirekuye abantu bakabikora nk'uko inka zibikora nk'uko inyamaswa zibyisanzuraho isi yahita irindimuka inyamaswa zindi zibikora mu buryo bwa kamere zigamije kororoka ariko abantu babikora ku buryo bwo kwinezeza cyane kurusha kororoka byavuye mu mujyi wa kamere rero kuba Adam na Eva bitirirwa kuba aribo babikuye mu buryo bwa kamere nabyo burya bifite ikindi kintu bisigura ariko nimba navuga Adam na Eva ntukumva abantu runaka babayeho ujye wumva umugabo n'umugore Adam bisobanura umugabo Eva bigasobanura umugore ntabwo ari abantu runaka babayeho ahubwo ni icyegeranyo cyangwa se ni ikigereranyo wavuga ko ari ikigereranyo cy'umugabo n'umugore ni ikigereranyo cy'umugabo n'umugore kuba rero umugabo n'umugore barabikuye mu buryo bwa kamere byasunikiye abakurambere bacu gutekereza kabiri kandi ku ruhande rumwe twabibashimira niyo mpamvu abakurambere bacu babyitegereje kare bashyiraho imbago kuri iyo ngingo yo guhuza ibitsina babigira ikizira mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi byarafashije byibura aho umuntu abikora yisanzuye ku mufasha we ndetse akabikora yujuje imyaka yo kubaka cyangwa se yo kubaga akifasha agafata inshingano nyine buri kimwe cyose akoze akaba yiteguye kwirengera ikizavamo
mu gihe inyamaswa zimwe na zimwe zo zibyara zikajugunya zikigendera inzoka iraturaga icyana kigahita gitangira kwizizira ngaho utekereza umuntu ahawe ubwo burenganzira uko isi yahita imera byahita bihinduka ibindi bindi barakoze rero kubigira ikizira rero byihishemo inkomoko y'ubutinganyi wakwibaza uti gute ibyo wenda nibyo twagarukaho turebera hamwe mu gice cya kabiri cy'ingingo mu rwego rwo kuyisoreza hamwe ni no mu rwego rwo gusubiza umukunzi inzu y'ibitabo wabaje kuri ingingo twari tumaze kubona ko guhuza ibitsina ni igikorwa cya kamere waba ubishaka cyangwa utabishaka igihe kizagera ubikenere nugera mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu uko bizagenda kose uzabikenera nuko nguko umubiri wawe ukoze mu buryo bwa kamere ikintu cyose cya kamere rero iyo ugerageje kukihunza cyangwa si ugerageje kukirinda iyo ugerageje kukigira ikizira kuko ari cya kamere gihita kirenga iyobora risanzwe kikaba cyakwigaragaza mu bundi buryo kuko rero mwene muntu yagerageje kubigira ikizira biri mu byatumye habaho irenga yobora noneho bituma bishibukaho ubutinganyi mu buryo noneho umuntu yakwita nk'aho bwagutse ubutinganyi bushibuka kuba ingingo yo guhuza ibitsina yaragezwe ikizira kandi kugirwa ikizira twabonye ko byari bifite ishingiro ariko nihuse cyane nkakomoza wenda kugifatwa nk'inkomoko y'ubutinganyi ya nyayo mu buryo bwagutse bikekwa ko ubutinganyi bwaturutse mu bikorwa byo gushyira abantu b'igitsina kimwe hamwe igihe kirekire kubera ko ubushakashatsi bugaragaza ko niyo ufashe inyamaswa z'ibigabo gusa cyangwa se z'ibigore gusa ukazikingirana ahantu hamwe nko muri zoo birangira izo nyamaswa zize gutingana kubw'ibyo hari inyandiko zivuga ko ubutinganyi bushobora kuba bukomoka ku ntambara hari ibimenyetso bigaragaza ko mu bihe by'intambara murabizi ko kera abagabo aribo barwanaga gusa nta mugore wajyaga ku rugamba nta n'umwana wajyaga ku rugamba kandi birumvikana iyo rero ingabo zisangaga ku rugamba zonyine zigakenera igikorwa cya kamere cya gikorwa cyo guhuza ibitsina zikabura abagore bahuza nabo ibitsina zigaga imico yo gutingana kandi ibintu bigaragara mu nyandiko za kera cyane na mbere y'ivuka rya Yezu ngo mu myaka 5000 2007 2008 gutyo mbere y'ivuka rya Yezu ikindi nuko imfungwa z'intambara zabaga zafashwe bunyago zashyirwaga ahantu hamwe zifunzwe nazo zakenera igikorwa cya kamere cyo guhuza ibitsina zikabura bo zibikorana nazo zigaga ibikorwa by'ubutinganyi niyo mpamvu ibikorwa by'ubutinganyi ushobora kubisanga cyane mu magereza kurusha n'ahandi hantu hose uretse ko n'ubushakashatsi bugaragaza ko no mu bigo bya gisirikari aho abagabo baba bonyine naho hashobora kubonekamo ibyo bikorwa n'imigenzo yo gushyira abantu bahuje igitsina kimwe hamwe igihe kirekire iri mu migenzo yakomotseho ubutinganyi urugero nko mu bigo bimwe na bimwe by'amashuri kwa kundi haba higayo abakobwa gusa handi ugasanga higa abahungu gusa usanga muri ibyo bigo hashobora kubamo ibyo bikorwa kurusha mu bigo byigamo abanyeshuri bavanze uretse ko mwagiye munumva inkuru z'ibikorwa by'ubutinganyi bigaragara no mu bigo by'abihaye Imana aho abagabo baba bonyine nta mugore wemere kuhagera ndetse n'abagore baba bonyine nta mugabo wemere kuhagera no mu macumbi y'abanyeshuri abamo abakobwa gusa cyangwa se abahungu gusa nabyo bishobora kubayo rwose kandi ku ruhande rumwe kubikora gutyo birumvikana kuko hamwe na hamwe abana baba bakiri bato bataramenya kwigenzura uramutse ubarekuye rero byaba ibindi bindi iryo rero niryo rifatwa nk'ishibuka ryashibutseho ubutinganyi byishemo kugira igikorwa cyo guhuza ibitsina ikizira kuko abantu batatiriye kubaho ubuzima bwa kamere kugeza ubu rero kubaho ubuzima bwa kamere byagorana kuko twahinduye imibereho cyane ahandi dusunikiwe n'ubwiyongere bw'abatuye isi ntabwo wafungurira abantu ngo bitware nk'uko inyamaswa zitwara aho buri yose yishyira ikizana igakora ibyo ishaka byose mu buryo bwa kamere niyo mpamvu muzabona habaho amategeko agenga buri gikorwa cyose mwene muntu yemerewe gukora hari urugero batagomba kurenza kubera ko urwo rugero narurenza uretse no kwibangamira ubwe azabangamira n'abandi birangira abangamiye neza kuba rero byagorana niyo mpamvu buri mwana wese yagiye akura yigishwa kwitwararika kubo badahuje igitsina kugeza igihe azaba mukuru akagira umuntu we ariwe mufasha we bazajya bidagadura uko babishaka
impamvu abana bakura bigisha kwitwararika kubijyanye n'ihuza bitsina kuko byamaze kuva mu mujyo wa kamere kuba bigirwa ikizira rero mu rwego rwo kurinda abantu yuko babyishoramo cyane ko bo barenze uburyo bwa kamere babikoramo babikora bagamije kwinezeza kandi ubundi byagenewe gukorwa hagamijwe kororoka biri mu bintu bituma abantu babigirira amatsiko cyane ndetse kuko abantu batozwa gutinya n'abakiri bato nabyo bishobora kubasunikira kujya mu mujyo w'ubutinganyi twabonye ko mbere y'imyaka 20 by'umukobwa n'umuhungu babagirwa no gutinyana muzayibonera mu mashuri mu madini mu miryango hose inyigisho batanga ku bana b'abakobwa n'abahungu zibari zigamije gutinyana iyo myigishirize rero nayo ituma abantu bashobora kwishora muri ibyo bikorwa by'ubutinganyi niba umwana yarakuze atozwa gutinya mugenzi we badahuje igitsina bizamugora ko nakura azabasha kumwisanzura azisanzura kuri mugenzi we bahuje igitsina kurushwa yisanzura ko batagihuje nabyo ubwabyo rero bishobora gukurura ibyo byiyumviro byo kuba abantu bakwishora mu bikorwa by'ubutinganyi ndimo ngenda wenda ngana ku musozo kuri ingingo dushobora kurebera hamwe indi ngingo igaragaza ikindi gifatwa nk'inkomoko y'ubutinganyi nuko buri muntu wese aba yifitemo gabo na gore buri mugabo wese aba yifitemo igice cy'ubugore akigiramo n'igice cy'ubugabo na buri mugore bikabuko iyo ngingo nayo ishobora kuba yahererwaho igakorerwaho ubushakashatsi kugira ngo bamenye inkomoko nyayo yabiri abyiyumviro cyane ko abashakashatsi bavuga ko iyo nkomoko itazwi neza ariko iyi ngingo ishobora kuba nk'uruti rwo kumenya ahantu bikomoka mu buryo bwa nyabwo buri muntu wese yavutse ku mugabo n'umugore igice kimwe cyawe wagihawe na so ikindi ugihabwa na nyoko niyo mpamvu y'abantu bakiri bato bafite imisemburo ya kigabo n'iya kigore iri ku rugero hafi rungana ariko bagera mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu ya misemburo igatangira kuganzanya ku bagabo ya kigabo ikaganza ya kigore ku bagore ya kigore ikaganza ya kigabo ariko mbere y'ubugimbi n'ubwangavu babiri ku rugero hafi rumwe muri uko kuganzanya kw'imisemburo rero hari n'igihe habamo nk'ingoroji ugasanga ku bantu bamwe na bamwe imisemburo irabusanyije niba uri umugore ya kigabo ikaba ari kuganza waba umugabo ukaganzwa n'iya kigore ni handi uzabona nk'umugore yagize ubuganwa nk'ubw'abagabo cyangwa se ijwi nk'iry'umugabo ugasanga umugabo afite ijwi nk'iry'umugore cyangwa se akamera amabere nk'ay'abagore ikindi wamenya ni uko mu mikurire y'umwana burya umwana aca mu byiciro bine mu bijyanye n'irari ry'ibitsina iki nacyo kiri mu byagiye byandikwaho n'abashakashatsi batandukanye n'inkingo nyamukuru igaragaza inkomoko y'ubutinganyi byonyine icyiciro cya mbere naho irari ry'umwana riba riri rusange ahararikira ibitsina byombi icyarimwe nibyo bita autoerotic nyuma akararikira abo badahuje igitsina gusa hanyuma akagera ku rwego rwo kurenga imbago z'iby'ibitsina izi ni faze umwana anyuramo mu bijyanye n'irari iby'ibitsina byongera kugaruka umwana ageze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu ibi byiciro byose abana banyuramo wabirebera ku buryo bitwara ku babyeyi babo hari igihe umwana ageramo agakunda ababyeyi be bombi ku rugero rungana igihe kigagera noneho agakunda umubyeyi bahuje igitsina akaba ariwe akunda cyane kurushwa akunda uwo batagihuje igihe kikagera agakunda uwo badahuje igitsina akaba ariwe akunda cyane kurusha uwo bagihuje none igihe kikagera byose akabirenga akiberaho mu isi ye iby'ibitsina bitamushishikaje cyane hanyuma yagera mu myaka y'ubugimbi n'ubwangavu iby'ibitsina bikagaruka izo ni faze buri muntu wese anyuramo buri mwana wese bino bintu abinyuramo niba ufite nk'umwana uzamurebe mu mikurire ye ubyitegereze hari igihe kizagera ukabona akunze umubyeyi bahuje igitsina hakaba n'ikindi gihe umwana agera agakunda umubyeyi badahuje igitsina akaba n'ikindi gihe umwana ageramo akabirenga byombi ntagire n'umubyeyi n'umwe muri abo ngabo akunda noneho ibyo ibitsina bikagaruka umwana agize nk'imyaka 12, 13, 14, 15 iyo rero umwana atabashe guca muri ibyo bihe byose neza ndetse mu buryo bwimbitse hari igihe aba yarageze igihe akunda nk'umubyeyi wahuje igitsina ariko umubyeyi we ntamube hafi ngo amuhe urukundo ruhagije yageze mu bugimbi cya gihe iby'ibitsina bigarutse cya gikomere yatewe no kubura urukundo rwa kibyeyi
ku muntu bari bahuje igitsina kubera ko asa n'uwatarutse ya faze yo guhabwa urukundo rw'umubyeyi bahuje igitsina. Ibyo ibitsina byagaruka rero mu bugimbi n'ubwangavu, imbaraga za cya gikomere zikaba zamusunikira gukururwa n'abandi bana bahuje ibitsina kurusha abo badahuje ibitsina. Kuko umunyenga w'abo badahuje ibitsina yarawubonye mu buto, muri cyagiye wenda niba ari umuhungu yakunze nyina, nyina muha urukundo. Ariko ageze muri faze yo gukunda se cyangwa se yo kubona urukundo rwase, ise wenda ntawuhari cyangwa se ise yibereye mu bindi bintu ku buryo adaha urukundo ruhagije umwana we. None umwana yakura agashaka wa munyenga buriye kuri se, kubera ko umunyenga w'ababyeyi bombi umwana bawukeneye. Icyo gihe nabyo rero ubushakashatsi bugaragaza ko bushobora kumusunikira kukugirira irari abo bahuje ibitsina. Buri mwana wese anyura mu cyiciri cyo kurarikira abo bahuje ibitsina, kimwe n'uko anyura ku cyiciri cyo kurarikira abo badahuje ibitsina. None hakageza ubwo abirenga bigasa naho bisinziriye, byongera gukanguka muri cya gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu. Icyo cyiciri rero atakinyuzemo mu buryo bwimbitse, uko byagenda kose agira ingaruka mu zabukuru, agira ingaruka nyine uko agenda kura, n'ibya bindi bijya bita retourdage. Nuva buri cyiciri cyose umwana atarutse gishobora kumugarukamo akuze, uko byagenda kose izo ngaruka zimugarukamo. Hari igihe kigera umwana w'umuhungu agakina imikino y'abakobwa cyangwa se agashaka gukina imikino y'abakobwa, ukabonera mushishikaje, cyangwa se umukobwa agashaka gukina imikino y'abahungu, bikunda kubaho cyane ku bana. Iyo umwana ageze muri icyo gihe ni ya faze n'ubundi abagezemo, akenshi uwo mwana aba ari kunyura muri ibyo byiciri by'irari ryo mu buto, twabonye ko ari ibyiciri bine. Iyo rero nk'umwana abibujijwe kwa kundi bamukangara batitware nk'umuhungu, urakina imikino y'abakobwa kandi uri umuhungu, cyangwa waba uri umukobwa ukabona umwana ari gushaka gukina imikino y'abahungu, noneho ababyeyi bakamubuza, itware nk'umugore. Iyo rero abibujijwe cyangwa se abujijwe uwo mwidagaduro cyangwa se uwo munyenga, uko byagenda kose biramukurikirana iyo ageze mu gihe cy'ubugimbi. Iyo adakurikiranywe hafi rwose bishobora kumuviramo kwishora mu bikorwa by'ubutinganyi, icyo gikomere kikaba cyamusunikira kukugirira ibyiyumviro abo bahuje ibitsina mu gihe iby'ibitsina bitangiye kugaruka. Kubera ko hari faze yatarutse, hari ubuzima bwo mu buto yatarutse, hari urukundo atabonye, hari umunyenga atabonye, kandi yagombaga gukura ku bitsina byombi. Kubera ko iyo minyenga iba ari ine icyarimwe, hari aho umwana ageraho agakunda umubyeyi badahuje igitsina cyane, hari aho umwana agera agakunda umubyeyi bahuje igitsina cyane, hari aho umwana agera akabakunda bombi, hari naho umwana agera akabyirengagiza byose. Ubwo ndi kuvuga ku bijyanye n'irari bigasa n'ibisinziriye, byongera gukanguka rero iyo umwana agize imyaka y'ikigero cy'ubugimbi cyangwa se y'ubwangavu. Iyo bikangutse rero ibikomere yagiriye muri za faze enye atanyuzemo mu buryo bwimbitse bishobora kugaruka, ugasanga bimukukiyemo, bitumye yadukwaho uwo mwuka w'ibyo by'ubutinganyi. Ushaka kureba ibintu byose byasanishwa n'inkomoko yo kuba abantu bakururwa nabo bahuje ibitsina, umuntu yavuga ko bwakwira bugacya, kuko birimo ingingo nyinshi umuntu yagarukaho. Nshobora gukora ibiganiro n'icumi cyangwa makumyabiri kuri izi ngingo, kubera ko byanditsweho ibintu byinshi, bikorwaho ubushakashatsi butandukanye. Gusa iby'ingenzi ni byo ngibyo nagerageje gusobanura haruguru. Icyo wasigarana mu byo nasobanuye byose ni uko izingiro ry'inkomoko y'ubutinganyi ihera ku buzima abantu barimo, urugero nko kuba umuntu nyine akikijwe gusa n'abo bahuje ibitsina, twabibonye haruguru, cyane ko byagiye binagaragara ko nko mu bantu bakunze kuba ahantu hamwe, urugero nk'abihaye Imana, muzasome kiriya gitabo nababwiye cya The Sex Effect cya Benes, yagerageje kubivugaho aho yagaragaje ko hari umubare w'abapadiri utari muto bagiye bagaragaragaho ubutinganyi kubera kuba ahantu hamwe kandi ari abagabo gusa. Twaranabibonye mu bushakashatsi twigeze kurebaho, niyo ufashe inyamaswa z'ibigabo gusa ukazishyira muri zoo, izo nyamaswa nazo zagiye zigaragaragaho ubutinganyi. Iyo ari ibigabo gusa ushyize ahantu hamwe, uko byagenda kose kubera ko igikorwa cyo guhuza ibitsina ni igikorwa cya kamere, iyo kitabaye gishobora kwishakira inzira, gishobora kugaragariramo uko byagenda kose. Wajya nko muri Amerika, hafi kimwe cya kabiri cy'abapadiri bahabarizwa, ubushakashatsi bwagaragaje ko hafi ya bose ari abatinganyi, hagati ya 20% 50% byabo byagaragaye ko ari abatinganyi. Gusa bikagirwa ibanga, niyo mpamvu n'amakuru y'uko hari benshi muri bo bagiye bicwa na SIDA,
ntabwo yigeze amenyekana cyane mu buryo bworoshye kuko nikizera kumva ngo umupadiri yishwe na sida kandi umupadiri yararahiriye kwiyegurira Imana urumva nisakirirego ibyo bintu biramutse bimenyekana hanyuma twaza kuri bira by'urwego mu mutwe nabyo wambajije mu kinyejana cya 18 nibwo byavuzwe cyane hari ubushashatsi bwigeze kuvuga ko ubutinganyi ari uburwayi bwo mu mutwe byatumye n'ababurwanya babisamira hejuru ndetse uwo bugaragayeho agakorerwa ibishoboka byose ngo abicikeho kuko byafatwaga nk'uburwayi bwo mu mutwe ariko nyuma nabyo byaje kuvugururwa kubera ko mu mwaka w'1846 hari umudokteri witwa Alfred yavuze ko atari uburwayi bwo mu mutwe ahubwo ari ibintu bituruka ku miterere y'umuntu kandi iyo miterere ishobora guterwa n'ibintu bitandukanye ariko icyita rusange kikaba abakugaragiye igihe kirekire kuba nanone ubutinganyi busa naho ubu ngubu bushyigikirwa n'imirongo ya politiki y'ibihugu by'ibihangange mu isi ntiyavuga ko biri mu byatumye bitizwa umurindi cyane ku bijyanye n'ubwiyongere bwabyo nanone hakaba ibindi bihuha bidafitiwe ibimenyetso bigaragaza ko kuba ubutinganyi bushyigikirwa n'ibihugu bikomeye ndetse bikajya no mu mirongo ya politiki ari ikintu cyahawe imbaraga mu rwego rwo kugabanya umubare w'abatuye isi isi imaze kuremererwa mu buryo bukabije ku buryo gukomeza kubyara ari umutwaro ukomeye abantu babikoreza isi nuvuga ubu ngubu umusanzu ukomeye wahisi nuko utabyara uramutse utabyaye niwo musanzu ukomeye waba uhaye isi muri bino bihe ibi rero babishingira no kubitekerezo by'abahanga bamwe na bamwe banavuzweho ubwo butinganyi nk'aba ba Socrates ba Aristote ba Ludwig ba Friedrich Nietzsche n'aba filozofi benshi bagiye bavugwaho ubutinganyi ndetse hari na bamwe muri bo bavuze ko umuti wo kugabanya umubare w'abatuye isi no gushyigikira ubutinganyi bamwe muri bo bazanye icyo gitekerezo kera ariko nticyashyigikirwa kubw'imyemerere y'abantu itandukanye ku butinganyi aho hari abacurabwenge bamwe na bamwe bagaragaje ko gushyigikira ubutinganyi ngo ari ikintu cyafasha isi kugabanya ubwiyongere bukabije bw'abatuye isi impamvu rero bifite imbaraga muri ibi bihe ni uko mu myaka 30 ishize abatuye isi bamaze kwiyongeraho miliyari 6 zose nicyo gihe abatuye isi biyongereye cyane ku muvuduko wo hejuru kuva isi yabaho bigakekwaho rero impamvu ibihugu byinshi ubona bishyigikiye abaryamana bahuje ibitsina gushyingiranwa kwabo ndetse na kiliziya gatulika yabirwanyaga isa naho ubu ngubu itangiye kubyoroshya bishoboka ko ngo biri muri uwo mujyo w'uko ngo byagabanya ubwiyongere bw'abatuye isi ariko icyo ngicyo ni ikintu kiri mu kirere cy'igihuha kivugwa wenda n'inzobere zitandukanye kidafitiwe ubushakashatsi buhamye bwigeze bubikorwaho ntabwo wahagarara ngo yemeze ko impamvu wenda ibihugu bibishyigikira ari uwo mujyo birimo ariko ntiwanabihakana nanone iki nanone ushobora no kuvuga ko ari ibihugu biba bishyize imbere wenda uburenganzira bw'abantu aho umuntu yishyira akizana ku bijyanye n'ibyiyumviro bye ubona ko ari nazo ngingo ibihugu byinshi bibishyigikira biba bigenderaho ndetse n'ibihugu bigerageje kubirwanya bigafatirwa ibihano mwagiye mwumva ibi byabaye muri Uganda n'ahandi hatandukanye aho babafatira ibihano kubera ko baba bavuga ko bahonyoye uburenganzira bw'ikiremwamuntu nibyo rero nakomozaho ku mukunzi w'inzu y'ibitabo wabajije inkomoko yabyo twatangiye tubona ko inkomoko yabyo ishobora kuba itazwi nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza ariko hari ingingo runaka zirimo muri izo zose nagiye mbabwira haruguru yaba izishingiye kuyoboka amana nko kuba byaragizwe ikizira yaba ishingiye kuri siyanse nka biriya bijyanye n'imikurire y'umwana na faze umwana acamo yaba ibishingiye ku kuba buri muntu wese yigiramo gore na gabo kubera ko ubuzima ubayemo nonaha kimwe cya kabiri wagihawe n'umugore ikindi gihabwa n'umugabo bivuze ko uko byagenda kose wifitemo ubugore muri wowe ukigiramo n'ubugabo bishobora rero nabyo kuba byashingirwaho n'abantu batandukanye kugira ngo wenda ubushakashatsi bwa nyuma na nyuma buzavuge buti ibi bintu koko bikomoka ahangaha kubera ko biracyari mu gihirahira abashakashatsi benshi bavuga ibi abandi bakavuga biriya ntabwo hagarara ngo wemeze inkomoko yabyo ni iyi ngiyi nyirizina ariko ukurikije ingingo zose nagiye nkubwira ingingo zose nagiye ngarukaho zagiye zandikwa mu bitabo bitandukanye bihita bigaragaza yuko bishobora kugirana isano rwose ntabwo naba ngiye kure y'ukuri ndamutse ngushubije muri ubwo buryo ku bijyanye n'inkomoko y'ibyo byumviro by'abaryamana bahuje ibitsina